Turashimana muri iki gitondo cyo ku cyumweru twongeye guterana kandi turasuhuza abantu bose bazafungura video kuri YouTube channel ya Kwizera Samuel. Iki gitondo tugiye kureba inyigisho ivuga ku murimo w'itorero wo gusenga. Itorero rifite inshingano yo gusenga. Muri Matayo 18 Murongo wa 18 haravuga ngo ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru, kandi ibyo muzahambura mu isi nabyo bizaba bihambuwe mu ijuru. Nuko Yesu yavuze, kandi yongeyeho ngo aho babiri cyangwa batatu bahuje umutima wo kugira icyo basaba cyose ngo bazagikorerwa na Data wo mu ijuru. Kuko aho babiri cyangwa batatu bari mu izina rya Yesu nawe abahari. Biravuga ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye nanjye mba ndi hagati yabo. Urumva rero twahawe inshingano yo gusenga kandi twahawe isezerano ku gikorwa cyo gusenga. Rero iyi mirongo iratubwira ihame rusange buri wese yakagombye kwihutira kwiga. Iryo hame ni uko abasenga bari ku isi nibo bagenzura cyangwa nibo bagena ibizakorwa n'ijuru. Yesu ajya kuvuga ihame yatangije amagambo avuga ngo ndababwira ukuri. Kuko ubusanzwe abantu biteguye kumva ko Imana ikora ibyo ishatse nta ruhare tubigizemo, niko abantu bibwira, ariko ibyo ni ukwibeshya. Iyi mirongo itubwiye ko hari igikorwa tugomba gukora, hari igikorwa kigomba gukorwa n'abo ku isi ngo ijuru rigire icyo rikora. Hano rero haravuga uguhambira no guhambura, ariko ngo n'abo ku isi bagomba gufata iya mbere. Icyo bahambuye mu isi mu ijuru kirahamburwa, icyo bahambiriye mu isi mu ijuru kirahambirwa. Rero iyo ku isi bahambiriye no mu ijuru bigenda gutyo. Ibintu byose birwanya Imana bigomba guhambirirwa ku isi, kandi ibintu byose bihuje na gahunda z'Imana bigomba guhamburirwa ku isi. Igikorwa cyo guhambirwa cyangwa cyo guhamburwa kigomba kubanza gukorerwa ku isi. Bibiliya itanga ingero nyinshi zitwereka ibyo ngibyo. Buryo icyiza cya Bibiliya ni uko iguha inyigisho kandi ikaguha n'ingero. Abenshi tuzi amagambo yo mu kubara 12 nayo mu kuva 17. Mu kubara 12 Miriam na Aroni baneguye Mose ngo yari yararongoye mu Etiyopiya kazi, kandi koko ngo niko byari biri. Nuko uko byagenze Imana yaje kumanuka, Miriam ahanishwa ibibembe, ayo magambo ntabwo Imana yayishimiye. Nuko ashyirwa inyuma y'inkambi, nuko ahamara iminsi 7, kandi biri kavuga ngo ubwo bwoko ntibwongera guhagurukaho Miriamu atarahumanuka ngo yongere agendane nabo. Naho kuva 17 baratubwira ukuntu Abisiraheli bajya Kanani bahanganye n'Abamareki, bari mu kibaya barwana n'Abamareki. Yosuwa ayoboye urugamba, naho Mose ari ku musozi abasengera. Bibiliya iravuga ngo haza Abamareki barwaniriza Abisirayeli Refidimu. Noneho Mose yari ku musozi ngo Mose yamanika amaboko Abisirayeli bakanesha, yamanura amaboko Abamareki bakanesha, maze amaboko ya Mose araruha. Aroni na Uri baramira amaboko ye, umwe mu ruhande rumwe n'undi rundi. Amaboko ye arakomera ageza izuba rirenga ngo Yosuwa atsindisha Abamareki n'abantu babo inkota. Uwiteka abwira Mose ati andika ibi mu gitabo bibe urwibutso. Byagomba kwandikwa tukajya tubyibuka. Nuko ngo Mose ahubaka igicaniro cyitwa ngo Yehova Nisi. Hano rero turabona hano Aroni agira uruhare mu bikorwa bibiri bihabanye. Igikorwa cya mbere ni igikorwa kizana urupfu, cyadindije urugendo rw'Abisirayeli. Urugendo rw'Abisirayeli rwakereweho icyumweru cyose. Kubera iki?
kubera amagambo yo gusenya Mose ya gusenya Mose yavuzwe na Aaron na Miriam baramushenye umugaragu w'Imana ngo yarongo mu Ethiopia kazingo ntakwiye kubayobora urumva n'umunwa wa Aaron wabivuze n'uwa Miriam rero hari ikindi gikorwa cyazanye ubutsinzi kubera ko Aaron yifatanije na Mose akamufata amaboko ngo Abisirayeli baneshe abamareki aha rero ho ni igikorwa cy'umugisha Aaron yakoze rero Aaron yagize uruhare mu bikorwa bibiri igikorwa cy'umugisha n'icy'umuvumo aho ni ukwibaza mbese intsinzi ku bamareki yaterwaga nande ni Imana ni Yosua ni Mose aho tugomba kuhibaza ariko uko bigaragara ni bose intsinzi yaturukaga ku Mana ariko yaterwaga n'igikorwa cya Mose cyo kurambura amaboko kandi no hasi mu kibaya bararwanaga ihame nuko iby'Imana ishaka gukora ku isi bizaterwa nuko twemeye gufatanya nayo turaba Imana yaremye ngo dufatanye nayo Imana yashatse ko icyo gikorwa cya Mose ku musozi cyandikwa mu gitabo nuko twabisomye ngo andike ibyo mu gitabo kubera iki kubera ko gikubiyemo ihame rigena uko Imana ikorana n'abantu bayo Mose rero yarabyubahirije yahubatse n'igicaniro akita Yehova Nisi iryo zina ry'Imana naryo rivuga ku butsinzi ntabwo dufite ubushobozi bwo gutegeka Imana kigomba gukora iyo ntabwo bibaho nta nubwo twayiteka gukora ibyidashaka ariko twabasha kuyidindiza kubirebana n'ibyo ishaka gukora ntabwo twategeka Imana gukora ibyidashaka ariko ibyo ishaka gukora tugomba kubigiramo uruhare gute rero Imana ishaka ko dukorana nayo mu gikorwa cyo gusohoza ibyo ishaka. Abakorinto wa kabiri ibice bitandatu babivuga neza. Aravuga ngo kandi ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwe ubuntu bw'Imana gupfusa. Ngo kuko ubwayo yavuze iti mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye. Muri iriya nkuru twasomye yo kurwanya abamareki nta gushidikanya rwose ko Imana yifuzaga ko Abisirayeli banesha. Ariko iyo Mose ataza kuzamura amaboko ye ku isi Abisirayeli bari kuneshwa. Soma irindi jambo muri Ezekiyeli 36 umurongo wa 37. Ezekiyeli 36 umurongo wa 37 haravuga ngo uko niko umwami Uwiteka avuga ngo ubundi ab'inzu y'Abisirayeli bazongera kunsaba ngo mbibagirire nzabagwiriza abantu nk'umukumbi. Imana irifuza ko Abisirayeli bagwirira nk'umukumbi cyo ni ikintu kiza ngo rero abatazi Imana bazavuga ngo nibi bishaka nibikore ariko uyu murongo wo uratubwira ko Abisirayeli nibo bazafata iya mbere mu kubisaba ngo babone kubigirirwa ngo ubundi ab'inzu y'Abisirayeli bazongera kunsaba ngo mbibagirire noneho nanjye nzabagwiriza abantu nk'umukumbi nibo bagomba rwo gufata iya mbere. Imana irashaka kwagura Abisirayeli ariko ntizahita ibikora izategereza ko babisaba. Iri hame rero rirasobanutse rwose. Imana yifuza ko abo ku isi babohora iby'Imana yagambiriye gukora mu isi. Ni twebwe dufite inshingano yo kubibohora. Ibi bisobanuye ko iyo tuzi ubushake bw'Imana tubasha kuyibwira ngo Mana turashaka ko ibi bikorwa. Twemerewe kuzamura ayo masengesho rero imbere y'Imana kandi tukabikorana imbaraga tukabikorana umwete. Mu ijuru barashaka ko hagira igikorwa ku isi ubwo bushake bwabo ariko ntabwo mu ijuru bazabikora bonyine babanza gutegereza ko mu isi bihamburwa. Imana ishaka ko abo ku isi bayitera kurambura ukuboko niba twabivuga gutyo bagatera Imana kurambura ukuboko kwayo ngo ikore. Gusenga bituma Imana irambura ukuboko kwayo.
igihe kimwe Eliya yari mu bibazo bikomeye cyane inkuru za Eliya turazizi twese. Yasenze gute? Iyo usomye abami ba mbere 18 umurongo wa 37 yarasenze ngo Uwiteka nyumvira. Ngo nyumvira kugira ngo aba bantu bamenye ko ari wowe Mana kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo. Uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka utwika igitambo. Mu gitabo cy'Itangiriro naho tubona inkuru ya Eleyazari umugaragu wa Aburahamu. Itangiriro 24 uhereye ku murongo wa 12. Context y'iyo nkuru ivuga uko yari yaragiye gushaka umugeni witwa Rebeka amushakira umuhungu wa Aburahamu witwaga Isaka. Eleyazari rero umugaragu wa Aburahamu yari yakoze urugendo rurerure cyane, ariko urwo rugendo rwari ruhuje n'ubushake bw'Imana. Noneho mu isengesho rye nawe yabwiye Imana uko ibintu biri bugende. Umvuko yasenze yaravuze ngo Uwiteka Mana ya databuja Aburahamu, ndakwinginze umihirwe uyu munsi, ngo dore mpagaze ku isoko abakobwa babo mu mudugudu basohotse kuvoma. Rero bibe bitya, umukobwa ndi bubwire ni izo nkuru mwarazisomye, izo nkuru yaravuze uza kuhira ingamiya akagira ate, ngo nuko agisenga atyo Rebeka arasohoka. Urumva rero niwe wabwiye Imana uko biri bubi, yaravuze ngo Mana ngo bibe gutya kandi Imana iramwumvira. Byakozwe n'umwa 4:29 umvuko basenze ab'i Yerusalemu intumwa za abigishwa ba mbere ngo kandi none Mwami Imana habagaragu bawe kuvuga ijambo ryawe bashize amanga, urambura ukuboko kwawe kugira ngo gukize gukore n'ibimenyetso n'ibitangaza mu izina ry'umugaragu wawe wera Yesu. Barabwiraga ngo duhe gushika amanga ngo rambura ukuboko kwawe. Uko gusenga kwatumye Imana irambura ukuboko, kuko bamaze gusenga iryo sengesho ijuru ryahise risubiza. Ngo bamaze gusenga aho bari bateraniye haba umushyitsi, bose buzuzwa umwuka wera bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Urumva turabona abantu babwira Imana ngo ikore mu gikorwa cyo kwambara imbaraga z'umwuka wera. Turabona abantu babwira Imana ngo ikore mu gikorwa cyo kubonera umugeni Isaka. Turabona abantu babwira Imana ngo ikore mu gikorwa cyo kurwanya abamareki. Ni ibintu bitandukanye ariko hose hame ni rimwe, abantu batuma ukuboko kw'Imana gukora. Ubwo rero nta gushidikanya, Imana yahaye ubutwari itorero ryayo ku isi ngo rifunge cyangwa rifungure biciye mu gikorwa cyo gusenga. Ahari rero twakwibaza ngo kuki Imana ishaka ko tufatanya nayo mu byo yenda gukora kandi ishoboye kubyikorera. Umunsi umwe Imana yaremye umuntu, murabizi. Uwo muntu ntabwo yari ibuye kandi nta nubwo yari igiti. Uwo muntu yahumekewemo umwuka w'Imana. Uwo muntu yabaye ikiremwa kidasanzwe, ntabwo turi ikiremwa gisanzwe. Mu kurema umuntu Imana yamuhaye ubushake bwite yashoboraga kwihitiramo uko abyumva. Imana rero ifite ubushake bwayo kandi n'umuntu afite ubushake bwe. Iyo ubwo bushake bwombi budahura ubw'Imana n'ubw'abantu, Imana ihura n'inzitizi mu gusohoza gahunda zayo z'ubwami, kuko Imana irimo no kubaka ubwami. Uwo muntu rero ntabwo yari nk'intebe cyangwa ameza. Oya, uwo muntu yari yihariye. Intebe cyangwa ameza umuntu abasha kubyimura uko yishakiye. Umuntu yari afite ubushobozi bwo guhitamo kumvira ijambo ry'Imana cyangwa kutaryumvira. Ibyo yari yabihawe kandi n'ubu umuntu aracyabifite. Imana ntabwo yaremye umuntu uzayumvira ku gahato cyangwa ku gitugu, ntabwo ari uko gahunda zimeze. Imana yamuhaye umudendezo mu guhitamo ngo yumvire ijambo ryayo kubera ko abihisemo. Nyuma yo kurema umuntu ufite ubwo bushobozi bwo kwihitiramo, imbaraga z'Imana zabangamiwe n'uwo muntu mu by'ukuri. Kugira ngo Imana ikorere mu mbaraga zayo, bisaba ko abantu izakoresha babanza kwemera ibyo yemera no gukunda ibyo ikunda.
Imana ntikorana n'umuntu nk'ukorana nibuye, ntikorana n'umuntu nk'ukorana n'igiti, na nubwo ikorana n'umuntu nk'ukorana n'ameza cyangwa intebe nk'uko twabivuze. Kubera iki? Kubera ko umuntu yahawe ubushobozi bwite bwo kwihitiramo. Kuri ubu umuntu niwe kamara mu gusohoza ubushake bw'Imana cyangwa kububangamira, byombi birashoboka. Twabonye urugero rwa Aroni hamwe abangamira urugendo rw'Abisirayeli, ahandi afatanya na Mose Abisirayeli bakanesha. Hariya rero yabangamiye urugendo rw'Abisirayeli yari yarwanyije Mose, ibyo byitwa kwirema ibice. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo babiri cyangwa batatu bahuje umutima bakagira icyo basaba. Yes. Iyo ushyize igitabo ku meza cyangwa ku ntebe, icyo gitabo kiguma ku meza, ntaho kijya. Iyo ukimuriye kuri etajeri nuko bimera, ntaho gishobora kujya. Bisa naho rero igitabo cyumvira nta mananiza, ariko uko kumvira ku gitabo ntawe byakora ku mutima. Kubera iki? Kuko kidafite umudendezo wo kwihitiramo. Imana ntishaka ko umuntu yaremye amera nk'igitabo umuntu ashobora kwimura uko ashatse. Twahawe ubushobozi bwite bwo kwihitiramo. Imana ishaka ko tuyumvira mu buryo bwuzuye, ibyo ni ukuri. Ariko rero yaduhaye n'ubushobozi bwite bwo kwihitiramo, dufite uwo mudendezo. Intego y'Imana rero ni uko abantu bayo bayumvira, ariko babihisemo mu mudendezo bahawe wo guhitamo. Imana ishaka ko dukoresha ubushake bwacu ngo duhitemo ubushake bwayo. Ndavuze ngo Imana ishaka ko dukoresha ubushake bwacu ngo duhitemo ubushake bwayo. Muri iki gihe rero turimo, iki gihe kirangwa n'iminsi n'amezi n'imyaka, gukora kw'Imana kubangamiwe cyane n'umuntu. Hazabaho ikindi gihe ubwo ibintu bizaba bihinduwe bishya, aho gukora kw'Imana kutazabangamirwa n'umuntu. Habayeho n'igihe cya kera cya mbere umuntu atarabaho, aho n'ubundi gukora kw'Imana kutabangamiwe n'umuntu. Ariko muri iki gihe Imana imaze kurema umuntu, gukora kw'Imana kubangamirwa cyane n'umuntu. Kuki? Ntabwo umuntu akora ibintu nk'uko Imana yabyifuzaga. Niyo dukora ubushake bwayo, dukoraho rimwe na rimwe akantu gatoya cyane. Hari igihe Imana yo ishaka gukora ibyagutse, umuntu agashaka gukora ibifunganye, cyangwa se ikindi gihe Imana igashaka gukora akantu gato gafunganye, umuntu we akamaranira kukagura. Ubwo urumva biba bihabanye. Icyo gihe nta mudendezo Imana ibifite wo gukora, umuntu arayizitira. Rero muri iki gihe turimo twitonde. Ibi byose bivuzwe birareba ba bantu bagize itsinda ryitwa itorero, umubiri wa Kristo. Muri iki gihe turimo, imikorere y'Imana iterwa n'uko itorero ryitwaye ku isi. Kuko itorero niryo rizabana n'Imana mu gihe kizaza cy'iteka n'iteka. Muri iki gihe itorero ririho ku isi ngo risohoze ubushake bw'Imana. Yesu aza ku isi yaravuze ngo sinaje gukora ibyo nshaka, naje gukora ibyo wantumye ashaka. Noneho hagiye aravuga ngo uko Data yantumye nanjye ndabatumye. Natwe rero twaratumwe, ariko tukwiye gusobanukirwa ko muri iki gihe itorero ririho ku isi ngo risohoze ubushake bw'Imana. Itorero niryemera kugendana n'ubushake bw'Imana, Imana ntizahura n'inzitizi mu mikorere yayo. Ariko itorero niritita kugendana n'Imana mu byo ishaka gukora, Imana izahura n'inzitizi. Kuki? Kuko Imana ikora ibintu ibikoresheje itorero. Uko ni ukuri dukwiye kumenya. Itorero ni ryo mubiri wa Kristo. Muri iki gihe iyo itorero rishyize ubushake bwaryo munsi y'ubushake n'ubutware by'Imana, Imana irakora idahuye n'inzitizi. Ibyo bihesha Imana ikuzo cyane. Rero twongere dusubire aho ngaho kuri ibyo bihesha Imana ikuzo. Navuze ngo kuri iyi si
hari abantu bafite ubushake bwite ubushobozi bwo kwihitiramo ariko Imana iragomba gukorana nabo nibyo koko Imana iri mu ijuru ariko kugira ngo imirimo yayo ku isi izasohozwe izasohozwa mu gihe Imana izabibonye abemera kubona ibintu nk'uko nayo ibibona kubyumva nk'uko nayo ibyumva nk'uko ibibona mu ijuru nk'uko ibyumva mu ijuru abo bantu nibo bemera gukora iyo mirimo yayo ubwami bw'Imana buzubakwa Imana nishaka gushyira umuntu ku ruhande ngo ikore yonyine nubwo ibishoboye ibintu byose by'Imana bizakoreka mu gihe ku isi hazaba habonetse abantu bemeje ubushake bwayo bwabo gukorana nayo ukavuga uti ne ndashaka gukorana nayo iyo rero ku isi twemeye gukorana nayo ijuru rirakora imirimo yayo igakoreka iyo ku isi bemeje ibihuye n'ubushake bw'Imana akaba ari byo bahitamo ijuru rirakora ubushake bw'umuntu rero bugomba kwemera guhoberana n'ubushake bw'Imana bigahoberana ubushake bw'umuntu bugomba kwemera gushyingiranwa n'ubushake bw'Imana hari ingero nyinshi y'abantu basohotse gukora ibintu batabishaka baseta ibirenge ntago bagera iyo bajya mukaroti yavuye i Sodomu aseta ibirenge adashaka kuvayo ntaho yageze Abisirayeli bavuye mu Egiputa bajya i Kanani bageze hagati bahura n'utubazo kuri buri kibazo bahuraga nacyo baritotombaga bakavuga ngo turashaka kwisubirira muri Egiputa ngo kuko ubundi batuzanaga ha kubera iki ingaruka nuko batageze iyo bajyaga nyine kubera ku bushake bwabo nabo bwari bwarakozweho ngo buhoberane n'ubushake bw'Imana ubushake bw'umuntu rero bugomba kwemera gushyingiranwa n'ubushake bw'Imana niyo mpamvu muri Yesaya Imana yabazaga ngo ndatuma nde kandi ninde watugendera aho ni Yesaya 6 uko guhoberana n'ubushake bw'izo mpande zombi bizanira Imana ikuzo kandi byubaka ubwami bw'Imana. Ubwo rero imirimo y'Imana ku isi ikoreka gusa iyo abayo ku isi bemeje ubushake bwabo kugendana n'iby'Imana ishaka gukora mu isi. Imana ifite agenda nini cyane ku isi, gahunda nini, ariko bizasohozwa umuntu abigizemo uruhare. Niyo mpamvu muri rya sengesho kimenya bose rya Dawudi mu ijuru Yesu yarigishije ngo bajye basenga ngo ibyo ushaka bikorwe ku isi nk'uko bikorwa mu ijuru uwo ni wo murimo w'itorero muri iki gihe nuko rero dusoza tuvuge ngo umurimo w'itorero ku isi ni uwo gutuma ubushake bw'Imana bukoreka ku isi ni gute rero itorero rizana ubushake bw'Imana ku isi kubwo umurimo wo gusenga ukorekera ku isi gusenga si igikorwa cyoroheje rero nk'uko tubyumva ntabwo ari igikorwa cyoroheje nk'uko bamwe mu by'ukuri bagenda babyibeshyaho oya gusenga ni umurimo gusenga ni akazi gusenga ni itorero ririmo kubwira Imana ngo Mana turashaka ubushake bwawe gusenga ni itorero rizi umutima w'Imana rikabumbura umunwa ngo risabe ibiri mu mutima w'Imana mu gihe itorero ridakora ibyo umumaro waryo ku isi uba mukeya itorero rigizwe n'abantu abantu bagenda bacaho ntibamara igihe ariko Imana yo nk'uko nkunze kubivuga ibifite imyaka 10, 100, 1,000 ifite n'imyaka miliyoni na miliyari yo gutegereza ubwo rero twigane amagambo avugwa kuri Dawidi ngo yakoze iby'Imana ishaka mu gihe cye gukora iby'Imana ishaka mu gihe cyacu kuko nk'uko mubizi umuntu wese wo ku isi yavutse abatangiye urugendo rumuganisha kuzacaho agahita akabisa abandi rero isengesho umuntu ahagarara
ku ruhande rw'Imana akavuga ngo mana mana yanjye ndashaka ko ibyo ushaka bisohozwa ku isi. Icyo nicyo kintu gikenewe cyane. Isengesho risenzwe nk'uko Imana ishaka ni kimwe mu bintu bigira imbaraga cyane, kuko Yesu yaravuze ngo ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru, kandi ibyo muzahambura mu isi bizaba bihambuwe mu ijuru. Muri iki gihe rero Imana ikoresha itorero, kandi ntakikora yonyine, byose ibikora iciye mu itorero. Mu gihe rero itorero riraho nta kabaraga, Imana ntibasha kugaragaza imbaraga zayo uko yabishakaga. Muri iyi minsi rero ubushobozi bw'itorero bugena igipimo imbaraga z'Imana zizigaragazaho. Imana irahari, ifite imbaraga turabizi, ariko ntizizagaragara itorero bitabaye umufatanyabikorwa ngo ribe patina wizewe w'Imana. Murabizi mbere Kristo niwe waje ku isi kugaragaza Imana, yambaye umubiri akora umurimo imyaka itatu ngo agaragaze Imana. Mu by'ukuri yabikoze neza. Ntabwo Kristo yabaye inzitizi ku by'Imana yashakaga gukora. Ntabwo yabaye nk'uruhombo rutoya rungana n'agashinge rusohora utuzi dukeye. Aha ndavuga itiyo y'amazi, hari udutiyo dutoya dusohora utuzi duke, hari n'amatiyo magari asohora amazi menshi. Ntabwo rero Kristo yazitiye ubushobozi bw'Imana, ahubwo yarayigaragaje, yabikoze neza. Noneho twibuke ko muri Yohana 20 umurongo wa 21 agiye kugenda yavuze ngo iki? Yaravuze ngo uko Data yantumye niko nanjye mbatumye. Rero ibyo ubisobanukiwe uha agaciro itorero, babiri cyangwa batatu. Twiga iki rero? Reka twige gusengera hamwe, reka twige gushaka ubutunzi bwahishwe mu buryo bwo gusengera hamwe turi mu bushake bw'Imana. Reka twige guhishurirwa iby'Imana ishaka, reka twige guhishurirwa icyerekezo umwuka w'Imana afashe kugira ngo natwe ari cyo dufata. Reka twige gukorana nayo noneho imbaraga zayo zigaragaze buri munsi. Nibigenda gutyo ubwo Imana izahabwa icyubahiro, kandi natwe ku isi tuzagira ubuhamya. Ubwo rero birashoboka, biremera rwose, kandi n'abajya babikora ntacyo baturusha. Gusenga uri mu bushake bw'Imana, ugasengera hamwe babiri batatu uko Imana igenda ihuza abantu, ibyo bikora ibitangaza. Rero ababikora nta niba abandi babikora nawe wabikora. Ababikora n'abantu nkawe, niba gusenga ari itegeko ry'Imana, ubwo rireba buri wese. Musenga ubudasiba na magambo tubona mu Batesaloniki. Rero ubwo bivuze ko buri wese abitegetswe, kubivuze ngo buri wese yabishobora. Imana ibaha umugisha. Mana turagushimye kubw'aya magambo. Turasaba ngo Umwuka Wera umwigisha mukuru ayigishe abantu bose bazafungura video, tumenye uruhare dufite mu gukorana n'Imana mu buryo bwo gusenga. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen.